mugoroba muhire kuri mwese mwahisemo gukurikira Royal TV, mwahisemo neza kubana natwe. Ni umwanya w'amakuru arambuye, amakuru yo kuri uyu mugoroba. Turi tariki 25 ukwezi kwa munani umwaka 2016. Tuje kubagezaho dukerewe gato, turabiseguraho. Reka mbere y'ibi byose amakuru arambuye tubanze tubanyuremo ingingo z'ingenzi turi bwibandeho. Abaturage baturiye uruganda rutunganya ibigori n'ikaragiro ry'amata byombi biherereye mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Uburengerazuba barinubira ko izo nganda zimaze igihe zidakora kandi ngo zakagombye kuba zirimo kubyazwa umusaruro. Aha turi rero ni mu butayu, akaba ari mu burasirazuba bwa Dubai. Royal TV yabagereye umutima wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu mu mujyi wa Dubai ahari ubutayu. Nishoramari rikomeye ryagiye rikorwa mu gihugu cyacu. Banki Nkuru y'Igihugu iravuga ko nubwo ifaranga ry'u Rwanda ryataye agaciro ku kigero cya 6.9% kuva mu kwezi kwa 12 umwaka ushize kugera mu kwa 8 uyu mwaka, ubukungu bw'igihugu buhagaze neza. Impano mu Banyarwanda. Royal TV yasuye Habyarimana Abdul Karim akina umukino wo kugenda ku mapine uzwi nka skate. Ikaze ku makuru ku buryo burambuye, ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Innocent Muvunyi. Ndabutsa ko muri aya makuru kandi nk'uko mumaze kubimenyera mutwoherereza ubutumwa n'ibitekerezo byanyu, muraza gukoresha nimero ya WhatsApp iri kuri screen zanyu. Ndayibasomera ni 0781463383. Ubutumwa wayo turaza kugenda tubusoma. Mushobora kandi no gukurikira aya makuru munyuze kuri www.royaltv.rw. Duhere mu Rwanda. Imibare itangwa na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi mu Rwanda irerekana ko Abanyarwanda banywa amata bari ku kigero kiri hasi cyane ugereranyije n'ibipimo by'ishami ry'umuryango w'abibumbye. Ni ibipimo byerekana ko nibura umunyarwanda umwe akwiye kunywa litiro z'amata zirenga 120 buri mwaka, mu gihe ngo kugeza uwo munyarwanda anywa litiro 59 bivuze ko nta na kimwe cya kabiri Abanyarwanda barageraho. Ni ikibazo ngo gishobora gukomeza gutiza umurindi ibibazo byo kugwingira ku bana bakiri bato nk'uko byemezwa n'abahanga mu by'imirire. Placide Ngirinshuti afite inkuru irambuye. Guverinoma y'u Rwanda ivuga ko umukamo w'amata kugeza ubu nibura ukabakaba muri toni 170, ariko ngo nubwo bimeze bityo ngo Abanyarwanda baracyanywa amata make. Ibi ngo byerekanwa n'aho u Rwanda rurerereye ku ipimo by'ishami ry'umuryango w'abibumbye, bivuga ko abatuye mu bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara n'Abanyarwanda barimo ngo bagomba kunywa nibura litiro z'amata zirenga 120 buri mwaka. Ni mu gihe umunyarwanda umwe ngo anywa amata angana na litiro 59 buri mwaka nk'uko bigaragara mu nyigo iheruka ya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi mu Rwanda. Ibi bikaba bivuze ko nta na kimwe cya kabiri Abanyarwanda barageraho. Ni ikibazo ngo inzego za Leta zatangiye gukurikirana nk'uko bisobanurwa na Jean-Claude Kayisinga umunyamanguraho muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi. Kugira ngo tubigereho ibyo byose hari gahunda nyinshi twagiye dutangira nk'igihugu gukora, nk'iyi gahunda ya Girinka muzi, hari gahunda ya inkongoro y'amata ku mwana, one cup of milk per child murayizi, ya gahunda yo kurwanya indwara na gahunda yo kuvugurura icyororo. Izo zose ni gahunda tugerageza gukora kugira ngo zidufashe kugera kuri izo target twihaye, kandi zidufashe no kurenza kugira abantu banywa amata ameze neza ari mu isuku. Dukangurira n'ababyeyi kugira ngo bashishikarize n'abana gukomeza kunywa amata. Kwa Abanyarwanda banywa amata bataragera ku ipimo mpuzamahanga bigenwa n'abahanga mu by'imirire, ngo ushobora gutiza umurindi ibibazo bituruka ku mirire mibi, cyane cyane kugwingira kw'abana bataragera ku myaka 5 y'amavuko. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe imirire n'ibikomoka ku buhinzi FAO riburira Leta z'ibihugu, cyane cyane ibifite ibibazo nk'ibyo u Rwanda, gushishikariza abaturage babyo gushakira igisubizo ahandi nko mu bindi biribwa bikomoka ku nyamaswa ngo bagahangana n'ibibazo byo kugwingira ku bana. Dr. Muhinda Otoviane ni umuyobozi wungirije wa FAO ishami ry'u Rwanda. Ariko buri umwana ari amajya abiri, abantu bajya bagaragaza ko na gahunda y'igi ku mwana yakorwa, umwana ari amajya abiri afite intungamubiri zingana n'uwariye n'umwana wanyweye ikirahure cy'amata. Dushobora rero kugabura abana bacu neza nabo duhereye ku magi. Abana bashobora gukura ntibagire kugwingira dukoresheje poroteyine ziva mu magi. Abahanga mu by'imirire basobanura ko nibura umubiri w'umuntu ukwiye kubona intungamubiri za poroteyine zigera kuri kilokalori 50, kandi ngo zikaba zikunze kuboneka mu mata by'umwihariko ku bana bataragera ku myaka 5.
Aba basobanura kandi ko hari ibindi biribwa bishobora kuziba icyuho kubabuza amata, harimo nk'amafi, amagi, inyama ndetse n'ibishyimbo. Placide Nyirinshuti, urakoze kuri iyo nkuru. Reka noneho tujye mu karere ka Nyabihu. Abaturage baturiye uruganda rutunganya ibigori n'ikaragiro ry'amata byumbi biherereye muri aka karere kari mu ntara y'Uburengerazuba barinubira ko izo nganda zimaze igihe zidakora kandi ngo zakagombye kuba zirimo kubyazwa umusaruro. Aba baturage bavuga ko bakagombye kuba babona akazi muri izi nganda kandi ngo bakanabona aho bagurisha ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi mu buryo buboroheye. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda ndetse n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe guteza imbere ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi bavuga ko barimo gukora ibishoboka byose ngo izi nganda zikore. Tito Dusabirema yasuye agace izi nganda ziherereyemo maze hategura inkuru ikurikira. Mu murenge wa Mukamira mu karere ka Nyabihu hari uruganda rugaragara nk'ari rugari kandi rukomeye rutunganya umusaruro w'ibigori ruzwi ku izina rya Mayizeri. Uru ruganda kuri ubu rurafunze kandi abaruturiye bavuga ko rumaze igihe kitari gito rudakora. Muri metero nke cyane uvuye kuri urwo ruganda hari ikaragiro ry'amata ngo rimaze imyaka itandatu ryubakwa nk'uko byemezwa n'uyu mukozi watangiranye naryo akora imirimo yo kuritunganya. Igiye kumara nk'imyaka nk'itanu turimo tutunganya bakora kugeza na n'ubu ntabwo ryari ryuzura. Kuba izi nganda zombi zidakora, abatuye mu nkengero zazo babibonamo igihombo bara mu buryo bubiri. Igihombo cya mbere ngo ni uko izo nganda zakabaye zibaha akazi bakivana mu bukene, ikindi ngo ntibabona aho bagurisha umusaruro n'umukamo byabo. Ubahaye urugero ko mfite inka ariko tubura ahantu tugira dute dukamira, ntaho tubona dukoresha umukamo wacu. Nakagombye kuba mfitemo n'akazi nkiteza imbere nkagira icyo nageraho. Twajyara iterambere ariko rero nuko nyine zitari gukora ngo abantu bazikoreremo babone n'akazi, abana batoya babone akazi, abagashoboye bagakore. Wenda nanje ndi umukecuru bampaye nk'akazi nshoboye nagakora. Ikibazo cy'uruganda rutunganya umusaruro w'ibigori rwa Mayizeri, Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda yatubwiye ko uru ruganda rwari rwareguriwe rwiyemezamirimo, Leta ikaza gufata umwanzuro wo kurwisubiza kubera ko ngo rwiyemezamirimo atubahirije ibyari bikubiye mu masezerano yagiranye na Leta. Igituma uruganda rutarakomeje gukora ngo nuko Leta iri mu biganiro n'uwo rwiyemezamirimo ngo harebwe amafaranga Leta igomba kumusubiza. Iki kibazo Minicom ivuga ko kuri ubu kiri mu nshingano za RDB kuko ari irimo kugikurikirana. Ariko kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twari tutarashobora kuvugana n'abayobora RDB ngo batubwire ikibura ngo urwo ruganda rwongere gutanga umusaruro. Naho ku bijyanye n'ikaragiro ry'amata rya Mukamira, Ikigo cy'Igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB mu ijwi rya Dr. Kanyandekwe Christine ufite mu nshingano ubworozi muri iki kigo ngo imirimo yose irebana no gutunganya iryo karagiro yararangiye, ngo igisigaye ni ukunoza uburyo bw'imicungire yaryo. Mukamira Dairy yarubatswe, ubu ngubu ibikoresho byose bikenewe bimaze kugeramo. Ikirimo gikorwa ubu ngubu na Minisiteri n'aborozi ndetse n'abandi bafatanyabikorwa ni ukureba ibijyanye na management. Ubu ngubu ni management uburyo rugomba gutangira ndetse no gutangira gutestinga. Ibintu byose byararangiye, ubu ngubu hagiye ubu turimo kwiga ibijyanye na management y'uruganda ubwayo. Kuba izi nganda zombi zidakora ngo binatuma abazituriye bajya guhaha ifu y'ibigori ndetse n'amata atunganijwe ahantu kure kandi ngo bakanabihaha ku giciro cyo hejuru. Ni ibintu bakomeza kugaragaza nk'ibidakwiye mu gihe bafite inganda hafi yabo. Tito Dusabirema, Royal TV. Inkuru ya Tito Dusabirema aherutse mu karere ka Nyabihu. Mu yandi makuru, ni umujyi ukomeye buri wese yifuza kugerayo, waba ugiye gutembera, kuhasura cyangwa se guhahirayo. Uhereye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, uwo mujyi ni Dubai. Mugenzi wacu Fati Eri Kwizera aherutse gusura uyu mujyi, yasuye uduce dutandukanye agera ahantu nyaburanga hasurwa na ba mukerarugendo. Mu gice cya mbere cy'ibyegeranyo arimo kudutegurira, aragaruka ku butayu buri i Dubai. Umujyi wa Dubai ni umujyi wa mbere wa Leta Yunze Ubumwe y'Ibihugu by'Abarabu, nyamara ukaza mbere y'umujyi witwa ko ari wo mukuru, Abu Dhabi. Uyu ukaba mu kigobe cya Persi. Nyamara hari indi mijyi nayo ubwayo yakagombye kumenyekana yose isa n'ibarizwa muri iyi leta nka Sharjah, Ajman cyangwa Umun Al Kawai. Gusa ibintu bikuraho ko imijyi ifatwa nk'izwi muri Leta Yunze Ubumwe y'Ibihugu by'Abarabu ari Abu Dhabi na Dubai. Gusa Dubai yo ikagira umwihariko wo kumenyekana cyane ku isi kurusha indi mijyi yose. Gusa nanone uku kumenyekana kukagira imvano bitewe n'uko uyu mujyi wa Dubai warushijeho kwimenyekanisha ku isi
bitewe n'ubucuruzi buhambaye buhakorerwa ndetse n'ubukerarugendo buhambaye. Urugero, iyo werekeje Dubai usanga wifuza kugera ahari ubutayu, nabwo bukaba bumwe mufatwa mubwinjiriza uyu mugi amafaranga, by'umwihariko n'akazi kakaboneka ku batuye uyu mugi binyuze mu ngero nyinshi zihakorerwa. Aha ni ahitwa Habuba, hakaba ari mu burasirazuba bwa Dubai hafi n'umupaka w'igihugu cya Omani. Aha uhasanga abanyamahanga benshi batandukanye bavuye mu bihugu byinshi ku isi, aho benshi baba baje kwirebera ubutayu no gukandagira kuri uyu mucanga udasanzwe. Aha turi rero ni mu butayu, akaba ari mu burasirazuba bwa Dubai aho bita Haba. Ahantu usanga hahuriye abantu benshi batandukanye bakubutse mu migabane igiye itandukanye igize isi, aho abantu baza kuryoshya cyangwa kurya ubuzima. Mu by'ukuri hari abantu bibazaga bati se ubutayu bubaho? Ndatekereza ko hamwe na Royal TV, Royal TV irimo iragenda ibereka ubutayu bwo mu burasirazuba bwa Dubai. Iyo ugeze muri ubu butayu uhasanga imodoka nziza, rimwe na rimwe bigutera kwibaza uburyo arizo bahisemo gukoresha, gusa ibi nabyo bikakwereka uburyo uyu mugi wateye imbere. Nije nababwiraga ni imodoka z'amoko menshi zitandukanye, reba nk'izi ngizi ziba zifite amabendera zizamutse, imodoka ubona ko ari imodoka za ba mukerarugendo, ubona ko rwose babishimye hamwe na Royal TV. Amen. Izi modoka rero mbere yuko zitwara abantu babanza kugabanya umwuka mu mapine kugira ngo zize gushobora guterera umucanga. Si modoka gusa zikoreshwa, kuko n'abashaka za moto kandi nazo zabugenewe ziba zihari ku buryo uhita uyifata. Abakunda inyamaswa nabo babashijwe gutekerezwaho, kuko hari ingamiya nazo zikoreshwa na bamwe mu bashaka kugendera muri ubu butayu. Gusa ibi byose bigasaba kwitondera kuryoherwa cyane n'umunyenga, kuko harimo n'abakora impanuka. Nubwo ababa bari aho bose bahita ko baza kubatabara no kubereka ko babari hafi cyane. Kubera ubwiza n'ubwuzu bw'abahurira usanga umuntu ashobora kwamara umwanya munini cyane. Ibi byatekerejweho nuko bahashyira amwe mu mafunguro ashobora gufasha abahari ndetse no kuba babasha gukomeza ibyishimo byabo. Nk'uko twababwiye rero, kuba Dubai yarateye imbere no mu bukerarugendo buhambaye, hatekerejweho uburyo abantu baje by'umwihariko ku butayu bajyanwa mu buryo bwo kubasezera ndetse no kubashimira, ariko bakerekwa imbyino zitandukanye z'Abarabu n'imihango ikomeye yabo, ku buryo usanga n'imyicarire ya buri umwe buraho biba byamushimishije cyane. Ndetse akenshi wahurira n'abagurisha imyenda yo kwitangira izwi nk'ibiremba mu Kinyarwanda. Iki kikaba kimwe mu bimenyetso bifatwa nk'ibikomeye mu kugaragaza umuco wabo bawereka imbaga y'abanyamahanga ibiraho. Ngaho rero kubifuza gutembera Dubai no kugera kuri uyu mucanga mwiza, nababwira iki rero, Royal TV yabashije kuhakumurikira. Iyi ni Royal TV, njye ndi Kwizera Elifati. Kwizera Elifati, urakoze cyane. Aho rero yari Dubai, ni muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Nk'uko rero nababwiye muri ano makuru mushobora koherezamo ibitekerezo mukoresheje nimero ya WhatsApp iri kuri screen zanyu. Hari abatangiye kohereza ibitekerezo, ndasomamo bikeya. Uyu ati amatayo rwose ni hafi ya ntayo, abayanywa n'imbarwa baba abana ndetse n'abakuru, gira inka zaraje ariko ikibazo cy'amata kiracyari ingora bahizi. Ni Theophile ari Gisagara. Mugenzi we wundi ati hello Royal TV, tugume turwanye imirire mibi twinywera amata y'iwacu, murakoze cyane. Undi ati yewe na litiro 59 ni nyinshi, kuko nzi abatayanywa n'umwaka ugashira. N'ufite iyo nka arayagurisha ntibayanywe, ni Kwizera Solange ari kumuyumba. Undi ati mwiriwe neza, nitwa Kalisa ndabakurikira, nashimye icyo cyegeranyo cya Dubai, urakoze cyane. Undi ati erega amata hari n'abatayabona kubera ubukene. Namwe rero mukomeze mwohereze ubutumwa butandukanye muri aya makuru turimo kugenda tubusoma, muri fashisha nimero ya WhatsApp iri kuri screen zanyu. Nayibasomera ni 0781 4643 38. Ubutumwa abantu turongera kugenda tubusoma muri aya makuru, ariko kandi mushobora no kutubwira naho mwiriwe n'iki kirimo kuhavuga mukadusangiza
amakuru havugwa ari nako muyasangiza abandi bari mu bice bitandukanye. Muraza kwibuka kwandika ubwo butumwa, mwandike n'amazina yanyu ndetse naho muherereye. Mu bitekerezo ndetse n'ibyifuzo byanyu mutwoherereza mu makuru yacu. Tugaruke noneho ku gitekerezo cya Tuyisenge Philippe wadusabye kumubariza icyo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubwisungane mu kwivuza RSSB icyo cyaba gikora ku cyakora ngo umufasha we abashe kwivuriza kuri mituelle de santé. Nubwo atari umunyarwanda ndetse akaba atarabona ubwenegihugu kuri iki kibazo, RSSB ivuga ko kugira ngo umuntu ahabwe mituelle de santé agomba kuba afite icyiciro cy'ubudehe abarizwamo. Eka inkuru irambuye tuyikurikire mu ijwi rya Uwiringiyimana Patience. Turabashimira uburyo mukomeza kutugezaho ibitekerezo byanyu ndetse n'ibyifuzo mu makuru yacu. Natwe ntitubatenguha mu kubatumikira. Tuyisenge Philippe yadutumye ku rwego rw'igihugu rushinzwe ubwisungane mu kwivuza RSSB, aho yadusabye kumubariza icyo yakora kugira ngo umufasha wabashe kwivuza akoresheje ikarita ya mituelle de santé nubwo ari umunyamahanga ariko utari wabona ubwenegihugu bw'u Rwanda. Ubutumwa yatwoherereje bwagiraga buti: mwiriwe, mwatubariza RSSB impamvu umunyamahanga atemerewe guhabwa mituelle de santé kandi yarashakanye n'umunyarwanda byemewe n'amategeko. Mu gihe atarambara imyaka itatu ngo ahabwe nationalité, ese ntiyaba ahabwa nibura ubufasha hagendewe mu cyiciro umugabo wabarizwamo mu gihe agitegereje irangamuntu? Mutubarize. Nitwa Tuyisenge Philippe. Ikibazo cya Tuyisenge ashobora kuba gihuriyeho na benshi. Twavuganye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubwiteganyirize bw'abakozi ba leta, ari nacyo giherutse guhabwa inshingano zo kugenzura ibirebana n'ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé. Kivuga ko kugira ngo uhabwe mituelle de santé ugomba kuba ufite icyiciro cy'ubudehe ubarizwamo. Uyu ni Ntigurirwa Deogratias, ni umukozi wa RSSB ushinzwe ubukangurambaga no kwandika abanyamuryango. Ibyo bivuze ko rero twebwe umuntu ufite icyiciro cy'ubudehe abarizwamo akaba yishyuye bigiye yishyuriye urugo rwose nk'uko bisabwa, tumuhatuma mituweli. Ariko aramutse atari mu cyiciro, tujye tumuhereza mu nzego z'ibanze zishinzwe gutanga ibyiciro kugira ngo zimuhe cya cyiciro. Ubwo iyo atakemerewe, iyo atemerewe kujya mu cyiciro cy'ubudehe, ntabwo natwe twamuha mituweli. Ariko iyo abyemerewe barakimuha, hanyuma natwe twamuha mituweli. Ikigoroda gishinzwe ibijyanye n'ibyiciro by'ubudehe kivuga ko kugira ngo umunyamahanga abashe gushyirwa mu cyiciro cy'ubudehe agomba kuba afite ubwenegihugu bw'u Rwanda. Twavuganye na Gatsinzi Juste, ni umukozi wa Roda. Urugo rwabo rushyirwa mu cyiciro bishingiye kuri umunyarwanda babana. Urwo rugo se rwashyizwe mu cyiciro bishingiye kuri umunyarwanda babana, we yabasha kuba serivisi ahabwa wenda nka mituweli, kubona ko mituweli kugira ngo ayihabwe. Oya, umugore wabaye ari umunyarwanda cyangwa umugabo wabaye ari umunyarwanda, umwe mu bashakanye n'abana be babona serivisi zigenerwa abanyarwanda bose. Ntacyo mutekereza se ngo mu buryo mwabafasha ko bavuga ko bifuza ko nabo bazabona izo serivisi ariko bakabagamirwa n'icyo kibazo cyo politiki yacu daheza na sabwe n'igihugu nta kindi. Nawe watugezaho igitekerezo cyawe cyangwa icyifuzo mu makuru yacu, wohereza ubutumwa bwa WhatsApp kuri nimero ya telefone ubona kuri televiziyo yawe. Iyi ni Royal TV, nge nitwa Uwiringiyimana Patience. Patience Uwiringiyimana arakoze cyane. Twagarukaga rero ku butumwa bwa Tuyisenge Philippe. Nawe niba hari icyo ushaka kudutuma, twohereza ubutumwa rero wifashishije nimero ya WhatsApp. Ni Royal TV, mukomeje gukurikira, turacyari umwanya w'amakuru arambuye. Ushobora no kudukurikira munyuze kuri @royaltv.rwa. Mukunze kubona abantu cyane cyane mu mujyi wa Kigali bagendera ku nkweto zifite amapine aribyo bita skate. Uyu munsi Royal TV yasuye umwe mu bakina uyu mukino wa skate ku kibuga gikinirwaho uyu mukino mu Rwanda, maze agaragaza ubuhanga afite mu gukina uyu mukino. Yasuwe n'umunyamakuru wacu Justin Kayiranga. Umukino wa skate ntabwo uramenyerwa cyane mu Rwanda. Bamwe mu bawukina usanga bawukora mu buryo bwo kwinezeza cyangwa se bagira ngo bikorere siporo bisanzwe. Gusa uyu mukino bigaragara ko uramutse ushyizwemo ingufu wakurura abakunzi benshi, cyane ko ukorwamo ibintu bitangaje. Abagerageza kuwukina hano mu Rwanda usanga bakinira mu mihanda aho baba banyuranyuranamo n'ibinyabiziga ndetse bakanasimbuka ahantu harehare mu buryo butangaje. Ku kibuga kimwe rukumbi kiri mu Rwanda gikinirwa uyu mukino ni kuri SOS Kacyiru. Tuhasanze umwe mu bakina uyu mukino, bigaragara ko bifitemo ubuhanga budasanzwe kuko bigendanye n'uko iki kibuga cyubatse abasha gukoreramo ibintu byinshi bigendanye n'uyu mukino. Aha twavuga nko gusimbuka ahantu harehare, kugenda ameze nk'uwicaye n'ibindi byinshi.
uko wabureshya kose mu ndeshi ari yose wabufite araza ari kuri kare ya kagare ngira ngo murano ukuntu aje aje yirukanga cyane ubu agiye kunsembuka namwe mwirebere ntago yo byoroshye na gatoya bigendanye n'ubu buhanga afite mu gukina uyu mukino hakwibazwa niba hari abandi bantu mu Rwanda baba babikora kuri uru rwego gusemeza kuba hari ndetse ko hari n'amakipe akina uyu mukino abarizwa mu Rwanda turi benshi turahari tukina harabatangiye mbere yacu harababikoze kuva kera n'ubu barahari ku giti cyanjye ngiye mfite club ikora Maison des Jeunes nubwo hari amakipe ariko kugeza ubu ngo baracyagira ibibazo by'ibikoresho byifashishwa muri uyu mukino birimo nibishobora kubarinda igihe baba bagize impanuka iyi niyo mpamvu bahamagarira buri wese ubikunze kubatera inkunga bakazamura uyu mukino ubwo no kuvuga club zirahari ariko turi gusaba abakuriye mikino ya sport yuko baduteze imbere umukino uracyari mushasha mu Rwanda baduteze imbere badutera inkunga umukino ukunzwe n'abantu benshi abana barawukunda abasore barawukunda turasabye vema abantu bumva yuko badutera inkunga baze batwingeho badufashe turahari gose kimwe mu bibazo by'ingutu bari bafite muri uyu mukino ngo kwari ukubonaho bakinira habugenewe igisubizo cyacyo kikaba cyarabonetse ubwo SOS Rwanda yubakaga ikibuga cyagenewe uyu mukino aba bakibatse nabo basaba ko abantu bagana uyu mukino ku buryo mu minsi iri imbere u Rwanda rwazajya ruhatana mu ruhando mpuzamahanga twacyubakiye abanyarwanda kugira ngo bose bazaze bitoze uyu mukino bawumenye kandi nanone bawukine turifuza yuko tuzagera ku rwego tuzakompetitinga hamwe n'ibihugu duturanye ndetse no ku rwego rwa Afrika nubwo nta federasiyo y'uyu mukino ibarizwa mu Rwanda ndetse n'amakipe akaba kiri make ngo mu mwaka ushize hari abagiye guhagararira u Rwanda muri uyu mukino muri Koreya ndetse biza kurangira banitwaye neza dore ko bigukanye imidari ine mu bihugu 63 byari byitabiriye ayo marushanwa mushobora kwibwira yuko kuba yasimbutse umuntu nkanje mu ndecyo mfite ari ikintu gihambaye gusa nkuko mugiye kubyibonera ubu ngo bagiye kuza noneho asimbuka imodoka imodoka ngira ngo murano uburyo iresha ni imodoka ndende nange ubwangira nsumba ariko ubu ngo mubona atangiye kumanuka ubu ngo akaba manutse aje kugira ngo none ino modoka ayisimbuke nkuko mubyirebera n'amaso yanyu nguko rero uko bikora kandi akabikora neza ni imodoka atayikomyeho na gatoya Juste Kayiranga Royal TV Juste Kayiranga urakoze cyane hari indi mikino waba wumva idasanzwe ushako tuzakugezaho twandikira ariko niba nawe aho uherereye hari mikino waba ukina cyangwa uzu umuntu ukina umukino wihariye nk'uyu nguyu watwandikira wifashishije nimero ya WhatsApp tukazagerageza kubasura rekana noti yo makuru arebana n'ibyamamare by'umwihariko n'abantu bamenyekanye icyamamare Wizkid ukomoka mu gihugu cya Nigeria yamaze kugera mu Rwanda Wizkid ni muntu ki amazina nyakuri ni IODG Ibrahim Bagun aje mu Rwanda gutaramira abanyarwanda igitaramo cyateguwe na Meeting Beer Fest igitaramo kizabera irugende ku itariki 27 azaba ari kuri wa gatandatu reka ibindi tubibaze nzeye imana Lakman Mama Badu is final with the baby babala I get where designer everything way I give I'm final Icyamamare Wizkid ukomoka mu gihugu cya Nigeria ari mu Rwanda Wizkid ninde Wizkid amazina ye nyakuri ni Ayodeji Ibrahim Balogun aje mu Rwanda mu gutaramira abanyarwanda igitaramo cyateguwe na Mutsing Beer Fest igitaramo kizabera rugende kuri uyu wa gatandatu tariki 27 guhera saa 9 z'amanywa numwe mu bahanzi bakomeye muri muzika nyafrika ni ku nshuro ya mbere uyu muhanzi Ayodeji Ibrahim Balogun cyangwa se Wizkid ageze i Kigali Wizkid yavutse mu mwaka w'1990 atangira kuririmba afite imyaka 11 gusa yemeza ko aje kwerekana umuziki nyafrika urwego maze kugeraho akanashimangira yemeza ko umaze gutera imbere atangaza ko ategereje kubona abakunzi be benshi bamwitabira kandi bakishimira igitaramo cye ariko by'umwihariko igitsina gore Show you the money, baby, that's from you.
Icyo ugomba kumenya kuri Wizkid ni umuhanzi wa gatanu ukize muri Afrika nkuko tubikesha ikinyamakuru Forbes ndetse na Chan O urutonde rwashyizwe ahagaragara mu mwaka w'2013. Uyu muhanzi niwe muhanzi wa mbere mu gihugu cya Nigeria wabashije kugira bamukurikirana basaga miliyoni irenga ku rubuga rwe rwa Twitter. Niba ukunda umuziki nyafurika ugomba kuburira urugende kuri uyu wa gatandatu maze wirebere umwami wa Afrobeat muri Afrika dutuye. That's actually a very, very good question. You know, this is the first time I'm ever going to be addressing this because I've never actually told my fans what my plans are this year. And right now we're about to do a major deal, you know, my record label with an international record label. And we're about to take it to a whole different level. You know, we're about to take African music global. I mean, not just releasing music just in Africa, I mean like a global release. So my next album is going to be a global release. Nzeyimana Lukman, Royal TV. Lukman, Nzeyimana, urakoze cyane. Turacyari umwanya w'amakuru arambuye. Umushumba wungirije w'itorero Eglise du Peuple de Dieu Safari Bashonga Timothée ni itorero ryo mu Rwanda utuye mu murenge wa Gitega hano mu mujyi wa Kigali yatangiye igikorwa cyo guha abana batishoboye amafunguro yo kumanywa. Uyu mushumba wungirije w'iri torero asaba ko hagize umuntu waba afite umutima wo gufasha abana yaza kubagafatanya kurerera u Rwanda. Lilian Kariza afite inkuru irambuye. Ni mu masaha ya saa sita ibyo kurya biri gutegurwa. Abana n'inzara nyinshi bategereje ko ibiryo bibageraho. Biragaragara ko bamwe muri aba bana baba badaheruka kurya. Aha turi ni mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kigarama ho mu mudugudu w'Ingenzi. Nk'uko mubibona aba ni bamwe mu bana bagaburirwa n'uyu mugabo, hakaba harimo abatiga ariko bemerewe gufata ifunguro rya saa sita. Hari n'abafite ababyeyi ariko badafite ubushobozi bwo kuba bababonera ibyo kurya bya saa sita. Bamwe mu bagifite amahirwe yo kwiga iyo bavuye ku ishuri nta handi umutima uburi uretse kwerekeza muri uru rugo kugira ngo bahabwe amafunguro ya saa sita bakesha Safari Bashonga Timothée na uterwa inkunga n'umushumba w'itorero Eglise du Peuple de Dieu ryo mu Rwanda ari we Bagirishya Enoch. Nyuma yo kubategura amafunguro babereka aho bicara bakaba amafunguro yabateguriwe ntawe ubangamiwe bagatangira gusangira bishimye. Iyo aba bana bamaze gufata amafunguro Safari bafata nk'umubyeyi wabo akina nabo akanya gato ubundi abajya ku ishuri agahita bohereza. Safari Timothée umushumba wungirije w'iri torero ari nawe ufite aba bana mu nshingano avuga ko kuba yarafashe icyemezo cyo gutangira umushinga wo kugaburira abana batishoboye amafunguro ya saa sita ngo biterwa n'umutima mwiza afite kandi ngo n'ijambo ry'Imana ribimusaba. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 27 aravuga ngo idini y'ukuri itanduye ni niyita ku bapfakazi n'imfubyi ukayita ku mibabaro yabo. Noneho icyo gitekerezo kimaze kuza ku mushumba wacu mukuru witwa Bagirisha Enoke niwe umuvugizi w'amatorero yacu Eglise du Peuple de Dieu agira uwo mutwaro nawe tugezaho tutangira kwita ku bana kuko nk'uko mubibona harimo abana benshi batishoboye kubona amafunguro ya saa sita birabagoye. Noneho icyo gitekerezo kiraza kugira ngo tutangire kubitaho tubagaburira buri munsi harimo abanyeshuri harimo n'abana bo mu muhanda. Avuga kandi ko ngo ibi bitagarukira kukubagaburira gusa ahubwo babigisha n'ijambo ry'Imana ndetse bakabaremamo icyizere cy'ejo hazaza ku buryo bamwe muri bo bamaze kuba bagabo. Bamwe muri aba bana bagaragaza ko bishimiye kuba barabonye umugira neza ubafasha akabaha ifunguro rya saa sita ngo kuko abiga bibafasha gukurikira amasomo yabo nta kibazo cy'inzara bahuye nacyo. Turaho turakomeye kandi turashima Imana kubw'ubu bufasha. Kubana iwacu kubana asanga twatetse nakaza hano bakamfasha nyine kuba najya ku ishuri cyo nongereye munda. Safari kandi avuga ko aramutse abonye umuntu umutera inkunga cyangwa umuntu ufite umutima wo gufasha yaza bagafatanya muri iki gikorwa cyiza yatangiye kugira ngo bafashe abana gukurana ubuzima bwiza. Ikintu nasaba ubuyobozi n'umuntu wese ufite umutima wo gufasha nabasaba kugira ngo bahaguruke dufatanye iki gikorwa kibashe gutera imbere tucyagure ko abana benshi barabikeneye ubwo bushobozi nabo bafite. Benshi bakeneye kubona mitiweli, benshi bakeneye kubona amafaranga y'ishuri,
uko mubibona bamwe babivuze ko ubushobozi buke twadufite tubishurira ishuri rero turasaba badufashe mwabibonye yuko twabakiriye hanze ntago hasakaye dukeneye kubona n'ahantu heza hafite ibyangombwa byose kugira ngo aho bantu aho bana abarwo Rwanda rwejo babashe gukura neza bafite ubumuntu bwuzuye nicyo kintu twasaba leta n'umuntu wese ufite umutima wo gufasha iyi gahunda yo gufasha abana bo mu muhanda ndetse n'abandi badafite ubushobozi bwo kubona amafunguro ya buri munsi yatangiye mu mwaka wa 2008 bakaba bafasha abana basaga 135 bafite kandi gahunda yo kwagura iki gikorwa aho bifuza kuzubaka ikigo cy'amashuri azajya yigisha aba bana amasomo y'imyuga Didiane Kariza Royal TV Ni Royal TV mukomeje gukurikira turashyara umwanya w'amakuru arambuye nk'uko maze kubimenyera buri wa kane tuba tubafitiye amakuru y'ubukungu aho twakira mugenzi wacu Fiston Felix Habineza akatubwira kubivuga mu makuru y'ubukungu wirewe neza Fiston mwirewe neza niki kirimo kuvugwa mu bukungu ikiri kuvugwa mu bukungu kuri ubu ngubu nuko ba inkuru y'igihugu yatangaje uko ubukungu bw'u Rwanda buhagaze ndetse no ku Rwanda amafaranga y'u Rwanda ahagaze kugira ngo muri rusange twaguha umwanya ukabigaruka ku buryo burambuye ndagushimiye cyane tubahaye ikaze ku makuru y'ubukungu ngende Fiston Felix Habineza kuva mu kwezi kwa 12 umwaka ushize kugeza mu kwezi kwa 8 uyu mwaka ari no ku kwezi turimo ifaranga ry'u Rwanda ryataye agaciro ku kigero cya 6.9% hari impamvu zitandukanye zerekana yuko amafaranga y'u Rwanda yataye agaciro ariko ingenzi ni ikinyuranyo gikomeye cyane n'ubundi kigihari cy'iby'u Rwanda rwohereza mu mahanga bikiri byinshi kuruta icyo rutumiza mu mahanga ariko hari n'indi mpamvu nyinshi ariko hari izo guverineri wawe inkuru y'igihugu John Rwangombwa yabwiye abanyamakuru guverineri anga amadorari menshi kandi bikaba bihuje nanone bihuye na n'ishoramari rikomeye ryagiye rikorwa mu gihugu cyacu rishyiraho ibikorwa remezo bikomeye bizateza imbere ubukungu ndetse bizanadufasha kongera ayo mafaranga dukura amahanga mu gihe kiri imbere ariko mu gihe cya bugufi bituma nyine icyo cyiciro kizamuka twatanze ingero za z'imishinga itandukanye imishinga y'amashanyarazi nka Kivu Watt imishinga y'amahoteli manini arimo yuzura ibyo byose byasabaga amafaranga gutumiza ibintu hanze ndetse bamwe bigurije amafaranga kuva hanze kugira ngo bayishyure bisaba ko bagura amadolari ku isoko ibyo byose byagiye bishyira pressure ku Guverineri wabaye inkuru y'igihugu agaruka kuri zimwe mu mpamvu zaba zaratumye ifaranga ry'u Rwanda ritagaciro imbere y'ifaranga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariryo rizwi cyane nk'idolari ibi rero ngo byatewe nuko nkuko mwabyumvise ifaranga ry'u Rwanda ryagiye rikorwa rikora byinshi ndetse birimo no kuba bayavunjisha bashaka amadolari yo kujya gutumiza ibintu hanze impamvu byiyongereye nk'uko mwabyumvise ngo ni ibijyanye n'ubwubatsi ndetse n'imishinga ikomeye ituma hari ibintu byinshi bitumizwa mu mahanga ariko se ukuguta agaciro ku kigero cya 6.9% kw'ifaranga ry'u Rwanda imbere y'idolari byabihangayikishije inzego z'ubukungu hano mu Rwanda John Rwangombwa ni jambo kubgabyo bitwa guta agaciro ariko uko bigenda birushaho ku competitiveness sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda kutwongerera ubushobozi bwo guhangana ku isoko mpuzamahanga kugira ngo ibintu byacu bikorerwa mu Rwanda bishobora guhangana n'ibiturutse hanze bije gucurwa mu gihugu cyacu cyangwa se natwe ibyo dukoze mu Rwanda bishobora guhangana ku isoko mpuzamahanga bitewe n'uko uko ifaranga ryera ry'ikongo ritagaciro niko byorohereza abakora ibyo bintu kubikora badahenzwe cyane igiciro cyabyo kikaba cyakoroha guhangana ku ruhando mpuzamahanga niyo mpamvu tuvuga ngo abantu bagombye gufata guta agaciro k'ifaranga ko ari ikintu kibi gusa ngo bihangayikishe ngo bisabe ko tuzana imbaraga zose zibaho kurwanya
John Rwangombwa agaruka kukuba nta kibazo gikomeye kikiri kuba ifaranga ry'u Rwanda riri guta agaciro ku kigero cya 6.9%. Ibyo byabaye mu mezi ya mbere y'uyu mwaka, no kuvuga mu kwezi kwa 10, kuva mu kwezi kwa 12 uyu mwaka ushize kugeza muri uku kwezi kwa 8 ku itariki ya 16. Hanyuma rero reka dukomeze kubijyanye n'ibyavugiwe muri uru muhango wo kumurika uko ubukungu bw'u Rwanda buhagaze. Reka tubabwire ko n'ubundi tukiri kuri iki kibazo ngo icy'u Rwanda byohereza mu mahanga agaciro kabyo ubwabyo kagabanutse ku kigero cya 2.4% nk'uko mubibona ahangaha. Ni ukuvuga ngo iyi mibare muri kubona ahangaha niyo agaciro gusa, naho ibijyanye na volume cyangwa se ubwinshi bw'iby'u Rwanda rwohereza mu mahanga byo byariyongereye byongere ku kigero cya 16.5%. Ni ukuvuga ngo nubwo ibyo u Rwanda rwohereje mu mahanga byiyongere ku kigero cya 16.5%, ariko agaciro kabyo ko karagabanutse muri aya mezi 6 ya mbere abanza y'uyu mwaka. Reka kandi tubabwire ko uku kugabanuka kw'agaciro k'iby'u Rwanda rweza mu mahanga byaturutse cyane ngo ku bijyanye n'amabuye y'agaciro ndetse n'agaciro k'ikawa ndetse n'ibindi u Rwanda rwohereza mu mahanga. Reka tujye ku bindi bijyanye n'ubundi byavugiwe muri uku kumurika uko ubukungu bw'u Rwanda bagaze n'uko ifaranga ndetse rihagaze n'urwego rw'ubukungu muri rusange. Tubabwire ko kwaka inguzanyo abagabo ngo baka inguzanyo nyinshi kurusha abagore. Ibi ni bikwereka ko abagabo batse inguzanyo muri za banke ari 79%, mu gihe abagore ari 21%. Ibi ngibi bituruka kuki? Bituruka ku kuba bamwe mu bagore ngo bagitinya kwaka inguzanyo cyangwa se imishinga yabo rimwe na rimwe ikaba itize neza, bityo bakimwa inguzanyo. Ariko kandi ntitwibagirwe yuko hari kenshi cyane umugabo ajya kwaka inguzanyo akayandikaho we n'umugore we, bityo inguzanyo ikiritirirwa umugabo nyamara yafashwe n'umuryango cyangwa se ibizwi cyane nka famiye. Ngibyo rero iby'ingenzi n'ibindi tuzatugenda tubigarukaho, kubera ko iyo hakozwe igikorwa nk'iki ngiki ni byinshi biba bitandukanye biba byavugiwe mu bijyanye bireba kandi ubukungu bw'igihugu. Reka noneho tugaruke ku bijyanye n'inama igiye kuba hano mu Rwanda mu minsi iri imbere. Reka tubabwire ko u Rwanda rwitegura kwakira inama izahuza abategetsi bakuru mu bihugu bitandukanye bya hano ku mugabane wa Afurika. Ni inama izaba ku matariki ya 5 ndetse na tariki 6 z'ukwezi kwa 9. Hanyuma rero iyi nama izaba ihujemo n'abakuru b'ibihugu ndetse bakaziga ku bijyanye n'iterambere ry'ubukungu ku mugabane wa Afurika. Ni umuryango uhuza imiryango yo mu bihugu byo muri Afurika y'Uburasirazuba, Afurika yo hagati ndetse n'iy'Amajyepfo, umuryango uzwi nka COMESA. Harimo n'undi muryango, iyi miryango rero niwo muryango munini uhuza ubukungu kugira ngo babe babasha kugira ngo bateze imbere ubukungu bw'umugabane wa Afurika. Reka dukomeze n'andi makuru yacu ajyanye n'ubukungu. Reka tunyarukire ha ku masoko agiye atandukanye hano mu Rwanda turebe uko byiriwe byifashe. Nguko rero uko byiriwe byifashe ku isoko rya Kimisagara. Ubushize twari Kimironko, uyu munsi twagiye ku Kimisagara. Ibirayi kiro kimwe n'amafaranga 350, ibishyimbo kiro kimwe n'amafaranga 450. Aha ni ku Kimisagara. Ifu y'ubugari n'amafaranga 600, ariko ngo hari n'indi fu igura amafaranga 700, mu gihe kawunga yo igura amafaranga 600. Dukurikije ku makuru twahawe n'abari mu isoko rya Kimisagara, nuko habayeho impinduka ugereranyije n'icyumweru gishize, kuko ikiro kibira cyari 300 ariko bukikaba cyarinjiye amafaranga agera kuri 50 yose. Naho ifu y'ubugari nayo ngo yarahindutse muri iki cyumweru, kuko mu cyumweru gishize hari abayiguraga ku mafaranga 500. Aha, nguko rero uko byifashe ku masoko yo hirya no hino hano mujyi wa Kigali. Nawe ushobora kujya udusangiza uko bimeze aho uri, ndetse tukaba twanabasura tukareba uburyo byifashe. Ikigaragara ni uko ibiciro biri kugenda bizamuka byanagarutsweho mu nama yahuje BNR n'abandi bafite inshingano zo kuzamura ubukungu hano mu Rwanda. Hanyuma rero reka tunyerekere no ku isoko ry'imari n'imigabane ndetse no ku isoko ry'ivunjisha.
nguko rero uko byiriwe byifashe ku isoko ry'imari n'imigabane ndetse no ku isoko ry'ivunjisha ni naha kandi dusoreje amakuru yacu y'ubukungu nge na Fiston Felix Habineza buri wa kane tuba turi kumwe mu bijyanye n'amakuru y'ubukungu wakoze cyane Fiston Felix Habineza kuri amakuru y'ubukungu twizere ko n'ubundi no kundi wa kane tsongera tugahura wacukumbuye byinshi ku makuru azabagezweho icyo gihe murakoze cyane ni Royetv mukomeje gukurikira turacyari mu makuru arambuye nkuko kandi nakomeje kubabwira muri aya makuru turimo kugenda tugaruka ku butumwa reka ngerageze kunyuza amaso muri umwe mutumwa bwahageze uyu yavuze ati ndi Jadon Peage twabashimira kubwo kutugerera Dubai turabashimiye muri abambere muri byose mugenzi we ati ubwo butayo ni salama rwose undi ati natwe abatuye Kigali dukeneye ko gahunda yagira nk'izatugeraho umugenzi we nawe yagarutse kubirebana n'ubutayo bwa Dubai ati ni Stanislas mu karere ka Kamonyi inyamirembe kabisa Royal TV muri abambere Dubai ndahabonye muri ahankumbuje pe mugiye mutugerera aho tutabasha kugera murakoze cyane undi ati nitwa Patrick ndi Ntarama mwakoze kudukorera icyo cyegeranyo mugenzi we wundi ati mwiriwe icyo cyegeranyo cya Dubai muzakidusubirizemo cyaducitse dusanze kirangiye murakoze nitwa Dada ndi Ikigali mugenzi we ati mwiriwe mu byukuri murakoze kugeranyo cya Dubai ni nshimiye Imana undi nawe ati mudukorere icyo kiganiro muzakiduhe cyose igihe kimwe n'ubutumwa bwinshi burimo kugenda buza mu kanya turaza kugenda tubugaruka mbere yo gusoza aya makuru ariko reka tubanze dufata akaruhuko ko gutumikira badutumye ntimujye kure Hamagare komeza chatinge unohereza za SMS ku murongo MTN ukubikora ninakongera amanota yawe ninakomerwe yawe yo guhembwa yiyongera kanda akanyenyeri rimwe gatatu rimwe urwego umenye amanota yawe amategeko n'amabwiriza birakurikizwa MTN everywhere you go has been a journey of determination, a journey of fulfillment, a journey of pride, a journey of scaling the heights of education. Download your 24 pages pullout of MKU at 20 on www.mku.ac.ke and let us take you through our 20 years of continuous improvement with excellent results.
TV turashyira umwanya w'amakuru arambuye reka tube n'ibirimo kuvugwa hanze y'impaka y'u Rwanda mu Burundi. Komisiyo y'agateganyo yashyizwe na Perezida Pierre Nkurunziza ngo yige ku kibazo cya manda z'umukuru w'igihugu. Yatangaje ko abarundi benshi bashyigikiye ko mu itegeko nshinga hakurwamo umubare wa manda ntarengwa. Iyi komisiyo ivuga ko yabajije abarundi benshi bose bashyigikiye ko umubare wa manda z'umukuru w'igihugu zavanwe mu itegeko nshinga. Perezida Pierre Nkurunziza mu ntangiriro z'umwaka ushize ubwo yatangazaga ko aziyamamariza manda ya gatatu itaravuzweho rumwe, abaturage biraye mu muhanda ndetse baza no kuba kudeta yaje kuburizwamo. Perezida Nkurunziza yaje gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu yabaye mu kwezi kwa karindwi, ariko n'ubundi ntibyabujije abigaragambya gukomeza imyigaragambyo. Imvururu zadutse mu Burundi zimaze kugwamo abantu bagera kuri 300 mu gihe abandi bavanywe mu byabo. Ni no kuri inkuru rero dusoreje amakuru twaye twabateguriye gusa mbere yo gusohoka muri studio nkuko nabasezeranyije. Ubutumwa burimo kugenda buza ni bwinshi, reka tugerageze kongera kunyura muri bumwe mwagiye mwohereza. Uyu ati mwiriwe neza, Dubai ni heza kandi fati arakoze, ariko twe nk'abanyarwanda si byacu, ijambo ry'Imana riravuga ngo byose turabyemerewe. Arakoze cyane. Mugenzi wundi ati mwiriwe neza, ni Pascal ku Gisozi. Reka mvuge ku mata, nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi, biracyaza. Undi ati mwakoze kuri icyo cyegeranyo cya Dubai, mujye muhatubera, ndi Inyamagabe. Abadukurikiye muri Inyamagabe rero ubutumwa bwanyu namwe burimo kutugeraho. Undi ati hey, ndi Eric Ikiramuruzi, Dubai ni nziza pe. Mugenzi we wundi ati uwo mujyi wa Dubai uraryoshye kabisa, nubwo Kigali irimo itera imbere ntibyatuza kureba kureberaho ibyakongerwamo iwacu. Undi ati mugenzi we wundi ati mwakoze cyane kuba mwumva ibitekerezo byacu, uwo muturage mwavuganiye ni byiza. Undi ati Ndwimana Jean d'Arc ndi Nyamata, tubashimiye ukuntu mutugereza ibibazo byacu kuba bishinzwe. Undi ati mugenzi wundi ati uwo mukino wa skate uranyemeje cyane. Ubutumwa bwa nyuma ngiye gusoma, uyu aravuga ati ati ubutumwa burimo kugenda buza ni byinshi. Ati mbega Dubai ukuntu ari heza, icyangezayo. Ndi Emiliene ubashimira amakuru meza Rayo TV itugezaho. Ubutumwa bwinshi burimo kugenda buza rero, bwose ntabwo dushobora kubusoma, ariko icyo nababwira mujye mugerageza namwe mwohereze hakiri kare kuko ubuje mbere nibwo tugenda duheraho. Rero mbere yo gusohoka muri studio, reka mbibutse ingingo nkuru twibanzeho. Abaturage baturiye uruganda rutunganya ibigori n'ikaragiro ry'amata byombi biherereye mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Uburengerazuba barinubira ko izo nganda zimaze igihe zidakora kandi ngo zakagombye kuba zirimo kubyazwa umusaruro. Aha turi rero ni mu butayu, akaba ari mu burasirazuba bwa Dubai. Royal TV yabagereye umutima wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu mu mujyi wa Dubai ahari ubutayu. N'ishoramari rikomeye ryagiye rikorwa mu gihugu cyacu. Bayi nkuru y'igihugu iravuga ko nubwo ifaranga ry'u Rwanda ryataye agaciro ku kigero cya 6.9% kuva mu kwezi kwa 12 umwaka ushize kugera mu kwa 8 uyu mwaka, ubukungu bw'igihugu buhagaze neza. Impano mu Banyarwanda. Royal TV yasuye Habyarimana Abdul Karim akina umukino wo kugenda ku mapine uzwi nka skate. Izo rero ingingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho mu izina ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Royal TV na Royal FM bagize uruhare mu gutara no gutunganya amakuru. Turabashimira ko mudahwema kubana natwe umwanya mwafashe mukadukurikira. Turabashimira ko mwakomeje kubana natwe. Turabizi ko hari byinshi mwakabaye murimo gukora, ariko muri igo mwamuga gukurikira amakuru tuba turimo kubagezaho. Ni byinshi rero tuba turimo kubategurira, nababwira ko andi makuru atabagezeho kimwe n'andi yose mu gitondo saa moya za mu gitondo kongera muyakurikire. Ariko kandi nanone kuba bakiri mu nzira barimo gutaha saa sita z'ijoro, muraza kugira amahirwe yo kongera kuyakurikira. Ngiye ndi Innocent Muvunyi mwabanye muri gahunda, nabasezeraho mbifuriza gukomeza kugubwa neza no kugira ijoro rihire.